None se chérie, mwana kubona muri izi minsi ibintu biri kugenda birimo kugorana, urumva? Sinumvishe ukuntu umwana nyine mu rugo barakenye bigaragara pe, urumva? Barakennye kandi ufite amafaranga. Burya bigaragarira buri muntu wese, urumva? Gusa ariko ndi kubakira amazu abiri, urumva? Kugira ngo Ariyo se? Oya, nawe rero ntabwo tubaga turi kumvikana neza, urumva? Buriya karitsiye y'iwacu yose inzu uri kuyubakira, urumva? Ariko mfata Ubwo neza. waramanje uriyubakiye? Jewe se twe twakoze kera. Dufite amafaranga gacu, ntabwo ari ago gukorokera ngo turi gukora ngo kano ka oya. Ufite amafaranga? Jewe Ego. naguze inzu i Ko Kigali. yigize se ukiri muto? Urumva? Iziganze tugera ahantu ureba inzu ndi kubakira ababyeyi, urumva? Nyine ngo ni abanyacaro nyine, bafite ukuntu bafite ubunyacaro mu mutwe, barakennye. Oya, nta kibazo, nanjye iwacu ni mu cyaro, ndabizi, ntabwo ari ngombwa ko unsobanurira. Wanyu muri abakene ngo namwe nzabubakire? Oya, iwacu ni mu cyaro ariko ntabwo turi abakene. Ubu murakize? Iwacu ntabwo dukize ariko nyine ntabwo turi abakene. Ariko ndaforoza rero. Karame mugabo wanje. Buriya si uwo mwana twabonye aho nirya si tuba tukiri muri nyakatsi. Aha turicecekera, dore ngo ni amajambere, si uru runtu rwose aha. Ndi kubona n'ibi Ibyo byose si ubusura bitemara. Nimugoroba si yaguhamagaye ari kukubwira ngo araje? Ese ubundi araza ameze ate? K'ejo bundi yaje afite amafaranga, uyu munsi yasanga ndasinda. Ndategereje wa mugabo we, dore ko nawe iyo wasize ubaga nk'umusazi. Utangiye kuntuka. Oya, ariko ntari ukugutuka, nawe uje urasinda ntuzura ukudukubise nawe si ubukoko. Mukubise kangahe? Hari igihe ino nzu yamara kuzura ntuyiraremo. Ngaho nyumvira kandi sinabavunitse ariko Siko ntangiye no kuhibagirwa ese kandi Ntabwo nkunde uhagera. kubifatamo. Ntabwo ujya Twagiye. uhagera. Gake gake kabisa. Karitsiye ni nziza. Waravunitse, waravunitse ibiki? Utangiye kumbwira ngo waravunitse, wavunitse wenyine. Ariko si ubu ngaho umugabo wanjye rero, ngaho basi tuza, dore turi gukora akazi ngasange wenda hari aho tugeze. Ndakwinginze tuza kuko inshako zikigiye kuko ndinajaga. Ubonye ko washatse nabi ari uko ushaje. Kujahe koko? Ubonye ko washaje nabi ari uko ushaje. Iyo nduhira mu rugo. Sawa. Ntakundi, none se nagira nte? Arava hano ndabizi, ntiyarara inaha. Nubwo ari kubaka n'iriya ngo azayibamo, umugore we niwe uzayibamo, uza kanze nzagukenyura. Genda kunzanira umukazana. None ari kubaka atagiye kurongora. Si wumva ahubwo wenda ako kana kamuza amarira, ako gakazana kamuza Guhoza amarira. Amarira, kaguhoza amarira. Ariko si ubu umugabo wanje ko ngerageza kugagukorera uko nshoboye kose. Ndakurizaga. Ubu aka gahinda ukomezaga kuntera, oya. Ndakurizaga. Nkuko nakomeje kubikubwira rero, Amarira. ubuzima tubamo hari nyine papa naje mukasuhuza. Dore umwana wanje, dore. Uriya ni we papa wawe? Aba ngaba ababyeyi banjye bari mu kintu two mu rugo. Ha gisereje neza, dore dore wa wabona utazaniye ukwawe. Amaze nisuhurize mama. Uraje. Daforo, daforo, daforo. Nabazaniye umwe. Daforo, reba hariya. Umukazana. Uyu muzungu niwe wa Uraho neza mwana wa. Umuzungu. Duhoberane. Utajya kumbaza. Turamukanye mwana wa. Ikintu gihari. Yewe none Kanya se- turaje mu kabutike nyine hano, izere ko y'amakabari nyine bayavugurura. Dore. Nje ndaje kunywa kwa Karori da. Urazanye. Yuri umugore wanjye nyine w'ahazaza. Nazi mwana Koma wa. homera mama. Komera cyane mukobwa wa. Urumva Nagashaka turipangira ibyo ngo karabo nyine babi. Reka mbanze Abana nsuhuze. b'iki gihe mbese. Iburetse banze nsuhuze umukazana. Nose kari kwanga kunsuhuza, bazemera ko nkazanura ko? Wa mugabo we, n'ubundi narabivuze, n'ubundi. Kubifatanya pa. Oya, ni uwawe. Wambaye Ngwino dupange ibyo nguka. Mube muraganira dore. Mube baraganira umukazana gake wawe gake. azaguhoza Mama amarira. wanjye. Sigo. Nagaruka. Jewe ibyo kumbwira ngo bya biyoga Ngwino hano. bya pirate. Umva rero muzehe. None se usigaye ugendana n'amashakoshi y'abagore? Aya kanayi ngatwaje nyine. Eh, umukazana. Ntabwo uri kubyumva se? None se kakabare ko kwanshimiye? Kwa Karori? Oya. Nawe ujagabanya ubuturage, nimba bamwe mwaravukiye mu cyaro muje muragira n'ubwenge, sigo? Kakabare nyine ko kwanshimiye. Ntabwo ari kumana. Aci, Umva nyine nje pa. ndanywa Papa. kwa Karori, nawe nushaka kuja kunywa kwa Nshimiye ugende kwa Nshimiye. Mbese ko nshaka ngo dusabane? Biriya bintu bimeze nk'amazi se, je ntabwo genda. Tugiye kugenda kwa Karori mfate urwagwa, nawe tugende uje kwa Nshimiye ufate ibyo byawe, niba ari ibiki biriya bimeze nk'amazi. Jewe unywa urwagwa, wowe unywe biriya byawe byo kwa Nshimiye. Aho nagusigiye ntabwo wari wasirimuka pe. Nzasirimurwa nawe? Kandi ngo uri kubona ubwo umuntu aracaga ibijumba nk'uko nabibasize ko mwari mumeze. Biriya bijumba. None se ubundi Biriya bijumba byo mu musozi wa uzi wabi. Umva nyine, urumva, ubundi izi nzu ndi kuwubakira ko mwambaye guca, kandi mwagakwiye kuba muri kunywa akantu, muri mwicaye muri guhemba abakozi, mukambwira amafaranga muri kubakisha byose, urumva? Biriya bifaranga mbona uri kurekura ko ari byinshi, ko nabiguramo None se n'agahene. Nagawe. Ariko ntabwo twasesagura. Oya, kuyasesagura ntabwo ari awe, ntabwo ari wowe uyakora, urumva? Daforoza nta nubwo mperuka kumucinyura. Ubu aho watwubakiye aga magorofa gawe, ntabwo mperuka Oya. kumujinjura. Ntabwo izi nzu ari izanje, ni izanyu, urumva? Ntabwo nyine ntabwo nzibagenga aho mwe muzikoresha icyo mushaka, mwazikodesha mugasubira muri akoye mwege mu nyine mubemo ako tujye kwa Karomuni mayo njya kukugurisha. Sego ariko iyo nzu kugira yitahe nzabanza mujinjure. Inde? Daforoza. Ni mama, reka muzakora ibyo mushaka, ntari cyo kubareba, turebe ibyo Ubu barimo. wemeye ko nzabanza kumujinjura? Nta kibazo, tugende cyo kureba ibintu Nta barimo. kibazo, muhungu. Ni ibyo ngibyo. Mwana wa, si ibi ni ibikira? Ni telefone yewe yadantayimena. Ngwino tuje kwiga. Mwana se mukobwa wanje, iwanyu muraho? Nyogokuru araho? Yewe se ugira ngo tube twikaze turaganira. Ngwino wicare. Wicare he? Icara kwa kakana. Ntabwo Twe nta bintu tubaga dupfaga kwicara, yego. Oya mama, nta kibazo, ndahagarara. Ntabwo nakwicara ku ikarito pe. Iwacu ntabwo. Oya mama, ntabwo nakwandura. Oya, Ese naca he? Hasi nagusasiye igikarito. Oya, ndandura nacyo kiranduye, nta kibazo. Reka tuganire mpagaze, nta kibazo. Nta icara, hari ibyo nshaka kukubwira hanyuma ugenda. Ariko se mukobwa wanjye koko, mana yanjye, mana yanjye, nta ntebe twari twagura, tuzazigura. Uyu mugabo si umusinzi wese. Icara, icara, ntacu uraba mwana wanjye. Ubu se nje ko nicaye hasi ntangiye kuja mu kabari? Oya, ngenda aca mu Mba ngukoreye mu kajumba mwana wanje. None dore ko niwe umenyaga kubifungura, nje reka reka. None se murya ibijumba? None si Ibijumba ibiryo? mu bantu. Ese ibijumba si ibiryo? Ntabwo ndya ibijumba njyewe. Yewe Dafuru. Ubwo ni iki? Karame mutware. Rero. Uraho mbese muhungu wa? None se mama ari kukwakira neza se? Hangara nk'umuko. Mwana wa, ubu si rucara hera. Oya. None se ayakwakirije? Nta kintu yakwa. Yanyakiriye. Wavugisha ukuri, inzara itakwita. Yanyakiriye, nta kibazo. Wamwakirijwe Imana. Ngiye kumutekera akajumba, nuko ambwiye ngo ntabwo akaryaga. Ubwo ngubwo niba mutari mwarateka nde? Daforo, witegure, hari igihe mu kanya naza nkakujinjura. Ariko muri mureke kwizigama amagambo, singo muze nyine tugere kwa Karosi. Icupa ryo kwa Karosi uri kunsaba? Yego, kwa Karori. Twagiye turasanga mama nyine. Uri kunyirukansa ntamubwiye uko arabigenza. Kakarago nako ukagire neza kugira mbone uko nkujinjura. Nesi y'amatora. Yewe. Tugende. Ibindi Umuhungu wanjye, murindire mu umva singo. nkubwire. Umva nyine. Umuhungu wa Yego. nyine umva, Yeah. nanjye munzanire udutera inshire mu gakoma. Nta kibazo, muzehe nyine aranyereka. Ni kwa Domina niho haba udutere twarashe, dore ko waje kuri Nta kibazo. Bebe, basi mugure. Uyu mugabo yarananiye. Ubu Fanta yaje saba kugura basi. ibishari. Akibaza umuntu amuhetse. Kwa Domina biriya bicuzi. Kwa Domina haba gutwarashe, Uduteri mugende. Ngo nawe Muhungu, uramenye. Tureke kuburana, tujye, urumva? Tugende cyo kugura iryo cupa. Ubu susubujane. Barama muri ca gipipiri, tugende. Ubu twibuke. Ndakuzanira. Mu gipipiri. Tugende. Mukobwa wanje rero, akira ngo ukomeza wicare turaganira. Mwana wanje, dore rero ngiye kuguhana. None se Abagabo manzi b'iyi ubwire minsi. mama, igipipiri ni igiki? Ni igipipiri nyine kiriya kusubura, ni igipipiri kibagamo bashiragamo. Ningizeho ni igiki? Nese uri uwahe we? Mu rugo ni i Kigali. Kandi kumva i Kigali se uduteri. None ntabwo habaye uduteri? Harya uduteri se ni uduki? Abantu b'iyi minsi naho. Ni uduki baratujya? Ndatugutekera urumva ukuntu tumeraga. Nta kibazo, ubwo ndaza kubyumva. Naho Uranyereka rero n'igipipiri. Igipipiri ni igipipiri. Nese ntabwo iwanyu habagayo ibipipiri? Ntabwo bavuga ngo tugiye kunywa igipipiri? Yewe, shira ahantu nawe hose mwarembe. Naco ubwo rero reka tuje gushaka akajumba duterekeho baze nese ubu barabwirirwa. Ngwino mukobwa wanje. Nyiriwe, muraho, muraho neza. Bandangiye ngo ni wo mudugudu w'inaha. Hano muri Karuyege? Ni njyewe. None rero nari ndi kugushaka nyine, mfite ikibazo. Hari umugabo w'inaha wanteye inda, nagiraga ngo umfashe kugera iwe kugira ngo ndebe ko yamfasha kumpa indera y'umwana. Ese uwo mugabo waba umuzi? Muzi izina. Yitwa nde? Ngo yitwa Shamamba. Shamamba? Ii. Shamamba, umusaza ufite Muraho ubwanwa. namwe. Mukomere, mukomere. Umva, umusaza ufite ubwanwa konze ko ari umusaza. Ni Shamamba nzi. umusaza nyine witwa Shamamba. Wese watinyutse gutera inda? Niwe wanteye inda. Urabona iyi nda idasa nawe se? Bwirwa n'iki? Ariko Shamama manza mu None uri kugira dusubirane yo mbakwereke? Nagira ngo mundangire wenyine nawe nk'umuyobozi unabimfashemo, urabizi kugira ngo abantu b'iki gihe bemere inda biba bigoye. Kwa Shamamba ndahazi, tugende nkugezeyo, ariko afite umugore. Afite umugore? None se Tugende, icyo nshaka ko ari uko yaguteye bampa indera, umugore. uko bampa indera y'umwana, Tugende ntabwo nshaka mpakugeze. ko njyana. Oya, nyura hano. Uyu mugabo wose yaza akaja kumvuganira, dore ko Uriho Shamamba ndamuzi, tugende, tugende. muze muje kumvuganira. Tugende, turamujana no kuri polisi bibaye Banguka ngombwa. banguka. Nawe nahayobewe. Muzehe, izo nzoga uzigabanye kabisa, ntabwo umusaza nkawe ari uwo gusinda mu muhanda. Inzoga yaje dusize kwa Karori niyibura. Uzayinywa humva. Tuzagira zabona. Nzakugurira izindi ntabwo. Shamamba, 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 kuki wabaye guca? Apa. Bite? Ninywereye. Muyobozi, ngwino njyana uyu nguyu. Wasomye, wasomye. Mwiriwe, wansuhuza. Subutse undi muntu. Yemuhungu, uraho? Uraho neza. Uraho? Nawe uraho. Mukomere cyane, Shamamba, musubutse. Dore inda yawe, dore inda yawe imaze kuba nyarwego. Shamamba. Banza tubonye abashitsi. Uretse ko ntazakubona rero. Yewe, tubonye abashitsi. Ndajana umugabo wawe. Niko mujyana hese? Muze tugende, tuje kwicara mu nzu. Ikibazo kigenda gute? Muyobo, dore n'uyu, dore Ikibazo n'uyu. kigenda gute? Mwana mudodo. Nyine mwe muri muri kumva papa yakoze igihugu yo muri kuza. Yemu, igira yibona ndi gushaka. Ese none Oya, buretse bamuya? buretse mwana wa buretse numva ikibazo kiri Uzi hano. ukuntu bagenza? Byagenze ute makuru? Njyewe ndi gushaka n'uyu rwose, dore inda ye higeze. Urukunshaka ngo mumarire iki? Inda yande, inda yande, Utamputaza inda yande. amata, utamputaza ukanyicira umwana. Je nkumarire iki? Muri kubona iyi nda ntwite se ari igikeri Bana ntari bana umuntu. Bana mureke mbabwire rero. Uyu mugore nimutamukura ndamusandaza. Izi ni intambara z'abakuru, tubihorere nyine bwo. Ntabwo nkusabye kubana nawe wa mugore we, njye ndi kwisabira indera y'umwana. Dore umwana dufite niba n'uyu umugabo wawe ari ni uyu nguyu, Daforo. niba shamana Uretse, umugabo wawe nabanza uretse, nk'indera y'umwana uretse. nigendere. Wa mugabo we, Muyabo nawe ko rwose uraba uri kubireba. Arambwira ati ngashaka indera y'umwana. Uretse. Ntabwo nkeneye Kuko shamamba kubana namwe. yamuteye. Oya, mwumve ijambo rya mudugudu, mwumve ijambo rya Mudugudu. mudugudu. Mudugudu, mwumve. Wowe nyine wowe hora. Uretse banze mbwire mudugudu, jewe ninywereye mudugu, je nanyweye. Ibi bibazo niba muzabikemura ejo bundi nshaka kuri Noheli, ntago mbizi. Oya. Ese Uyu mugore nje nshaka guhangana Oya, nawe. mureke. Oya, utanyigwishiriza wa mugore we. Uretse Oya, nayo mubwire. Kandi si Mube muretse. Ntago nabyemera. Waba uretse nkabanza namubwira. Uyu nguyu uri kubona yateye inda cyangwa n'uyu wayiguteye ni sheri wanjye wayiguteye? Njye ndi Nawe vayo kukwemeza niwe wanyitereye inda Sheri mwawe. wawe. Indera y'umwana ni gusaba Reka nta reka kintu reka yatera reka umwana Mudugu. indera ko umwana agiye kuvuka ejo cyangwa Rero uko reka nabyara. nkwereke singo. Kaburetse. Jewe Mwe muretse. nawe n'uyu nguyu muze tubiganire. Mugabo Njye munyihere kigoma ntiharira. Uyu mwana ungana gutya wamuteye? Nawe buretse. Aba ndi kwishyuza pe. Sura umuhungu uri. Kaburetse. Mama, buretse. Ubona gutana niyo wa mugabo. Genda uri kuvugana na papa kazi. Ariko se ndi kuvugana na wayiguteye wibeshye. Nyine kaburetse. Oya, uyu mukobwa Oya, ngo ni shamamba niwe wayimuteye, uriya musaza wayimuteye. Mama, Data bukwe. Umutware witonze. Sheri, uyu nguyu papa wawe niwe wateye uriya mwana. Naguye mu bwamba. Mwamamba nicaye. Shama. Kandi dore narabivuze. Jewe rero mudugudu. Ntabwo uzasura kugenda uko ko twajyaga guhinga turengetse, ntabwo twagenda. Tugende Genda umubwire. Ubwo se ntanashaka kwikorera imigozi y'ibijumba. Genda umubwire umuhendahendere Daforoza singo. Numara kumuhendahenda Nanjye rega byanyu. Ubaza uzane uriya nateye inda singo. Numara Mbese ubundi kumuzana- kankubaze pa singo. Kaburetse ambwire. Singo kaze Reka kaze nkubaze. ndacyavugana nawe. Oya, mureke madasobanure mudugudu, reka madasobanure mudugudu. Uriya mukobwa ari kumva. Sobanura mudugudu. Uretse. Oya, manza ubwire. Nibyo koko, nibyo ukuri wamuteye? Nyine je Bambi. Umva nyine rata mudugudu, genda umpe umva vayo. Ngiye kukujyana kuri ribu, ntabwo ndagusiga. Ntabwo Uranjana. ndakujyana kuri ribu, ntabwo ndagusiga we. Reba uyu mukobwa wateye. Ngiye kukujyana. Ngiye kubyara none akenda k'umwana. Wagira uko umugenda. Ngiye kukujyana sama. Ngiye kukujyana kuri ribu, ntabwo ndagusiga. Ese ko meruka mbwira ngo yagiye muri onapo y'imyaka 55, kano kanya nguteye inda gusa. Wa musaza we. Nk'abantu umuntu Koko uyu aragupfira ngo muri kuburana. Umukecuru, ngwino tujyane. Ariko se mugende ntaho ndajya. Dafuro igira guteka ibijumba. Ariko se ubundi Mufashe ubwo wowe nyine ubwo ngubwo urumva. Ibibazo Tugende kwa muganga. Ndajya kwa muganga nta na kigoma se. Kanguterura. Urabishaka none. Ariko se uri guterura? Ko nta kigoma ihari. Maze gutera inda kano kanya n'ibibazo nibi. Baje kuryama abana we, genda. Ese ndabyara nta myenda y'umwana? None se Nyine ibyo turabireba nyuma, tubanze tugere kwa muganga. None se jewe Kuko se warayimuteye? Narayimudunangiye da. Hano abagabo b'inkubi nagiraga ngo izi nsoresore nizo zishurashuraga, none n'abasaza sikanda. Ariko mana we, isi irashize, isi irarangiye. Uri kubona twari Ubu turi se uri gusobanura iki? Twari turi kwa Karori. Wamuranye iki ubu tuje mu twana tungana kuriya? Ntabwo umaze gucura se ejo bundi? None se gucura sinabyaye? Umwana wacu si umusore, ntari kutwubakira? None wa mugabo we koko, ubu ngukorera iki, ngukorera iki? N'akariya kana kari gakenewe wa muntu. Ubu se kari gakenewe? Se ubu ntushaje, uracashaka abandi bana? Muntesheje umutwe n'akayoga nari nkwiye kanze ndaje kanje kureba ka kandi nari nsize kwa Karori, subira mu rugo guteka Cyo tumuka. utujumba. None se ngirente? Iko ndaje.